mvugane n'abantu uyu munsi wa none bavuye mu nsengero baretse ngo gusenga ngo ntago tuzisuzumisha ngo ntituzikingiza ngo urukingo rwa covid ngo kubera ko ngo rwaze mu buryo bw'inyamaswa iyo nyamaswa ndayongwira ngo nawe uzaze kuri social media hanyuma usobanurire inyamaswa iyo ariyo twese tuyisobanukirwe wo kumva ngo covid yaje wo kumva ngo inshinge ziraje ngo ntago turi bwikingize kugira ngo tutajya mu rusengero imana ishimwe cyane iyo wikingije uyu munsi niba haje ibwiriza ry'igihugu tugomba kugendera ku mabwiriza y'igihugu vuye mu mubiri wandukurwa mu gitabo cy'indangamumerere hanyuma ukabutakibarwa mu mubare w'abaturage b'igihugu ariko iyo ukiriho ukibarwa ubukibarwa mu baturage batuye icyo gihugu ni ukuvuga ngo rero itegeko ryaje rikurikizwa n'uwo muturage ni ukuvuga ngo rero ibwiriza ryaje rikurikizwa n'uwo muturage tukava mu rungabangabo tukumvira igihugu kuko cyazanye amabwiriza abaturage bagomba kugenderaho kiyemeye ko haza inkingo kukiyemeye ibi ngibi bigomba kubaho kuko mu isi duhura n'indwara zigomba gutuma twivuza reka nanjye nifuriza buri muntu wese wumva atamerewe neza buri muntu wese wumva ataguwe neza ndagira ngo ubwenge Yesu Kristo ni byose Yesu Kristo ni utanga amahoro yo ku mutima izere Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzingo bwawe ibintu byose biragenda neza ni kwa kundi rero duhora tubifuriza ibyiza niba tubategurira abatumirwa babagira inama bababwira ijambo ryiza kandi rihumuriza uyu munsi rero twabakiriye umukozi w'imana umupastor usize amavuta y'uwiteka pastor Adieli pastor Adieli turakwakiriye kuri mikoro za prayer and face tv reka twongere tubasuhuze dushima imana kuri uyu mwanya dushima imana muri aya masaha kuri aya manywa kuri uyu munsi mwiza w'umugisha umunsi imana iduhaye umunsi imana yongeye kutwongeramo ubuzima bwo kubaho umunsi imana yongeye kutwibukamo umunsi imana yongeye kuduha umwuka wo guhumeka twongere tuyishimire aho turi hose mwebwe muri kumbona mumbona ndi kuri televiziyo ya channel pray and face tv ni televiziyo imana ishyiriyeho kugira ngo inyureho ijambo ry'imana ni televiziyo imana ishyiriyeho kugira ngo yerekanishe gukora kwayo ku buzima bw'abari mu isi babwire ngo uyu munsi hari abari mu nsengero bari kumva ijambo ry'imana hari abari n'abashobora gukurikirana kuri icano hanyuma mukumva ijambo ry'imana icyo rivugana namwe ndavugana rero n'abantu bo mu gihugu cy'u Rwanda ndavugana n'abantu bo muri Afurika ndavugana n'abantu bari ku isi yose ku migabane ine itandukanye y'isi yose mutwumva imana ibaho umugisha kandi imana ibagirire neza mu izina rya Yesu mbwire abantu mwese ko uyu ari wa mwanya mugezweho n'ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana Pasteur Nzayisenga Adieli umukozi w'Imana umuhanuzi w'Imana Imana iri gukoresha ibintu bikomeye muri iki gihe Imana ihagurukije mu gihe gikomeye muri iki gihe cyo kuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana ku buzima bw'abantu Imana ibaha umugisha rero kandi Uwiteka abagirire neza kandi Uwiteka ababi iruhande mbabwire ngo ijambo ni ubuzima ijambo ni imibereho ijambo rirakiza kandi ijambo riratabara Uwiteka aribumvise kandi abaye kugira ngo mugendane naryo mu izina rya Yesu nshimiye mugenzi wanjye unyakiriye kuri iyi cano Uwiteka mu umugisha kandi Uwiteka amugirire neza mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti n'umukameramani turi kumwe nawe Imana imugirire neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nabo mwese mudukurikiye Uwiteka Imana abagirire neza nabibwiye babwira uwo ndiwe babwira ko ndi Pasteur Nzayisenga Adieli umuhanuzi w'Imana uyoboye itorero imbaraga z'umusaraba Uwiteka abagirire neza Uwiteka abakomeze kandi mbabwire ngo kumenya Imana bigutera kubaho neza kugendana n'Imana bigutera kubaho neza kuba ufite Imana muri wowe ni iby'igiciro kuruta ibindi bintu byose biriho cyangwa se bitariho reka mbabwire rero ngo weho utazi Imana ushobora kutwiyambaza tukakwigisha kumenya Imana weho uyizi wasubiye inyuma ushobora kudukenera ukatubaza uburyo wagarukira Imana weho wayimenye ukeneye ijambo ryo kugukomereza mu mana wamenye rero mwese mwadushakira kuri iyi nimero 07 8 3 0 7 0 7 8 0 6 iyo ni nimero mwanshakiraho mukeneye ko mbaganiriza ijambo ry'Imana mukeneye ko mbasengera mukabohoka mukeneye ko tuganira ku buzima bw'iki gihe
kugira ngo mugire icyo musobanukirwa cy'ijambo ry'Imana cyangwa musobanukirwa n'ikimana yakoreye ubuzima bwanyu. Imana ibamugisha rero kandi Imana ibagirire neza mu izina rya Yesu. Tugiye gutangira twumva n'ijambo ry'Imana muri aka kanya, twumva icy'Imana ivugana natwe mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cya Mose cyo kuva Mose yanditse igitabo Mose yanditse ari cyo gitabo cya kabiri Mose yanditse amaze kwandika itangiriro. Iki gitabo rero ni igitabo kirimo amagambo akomeye, kirimo amagambo meza, kirimo amagambo yerekana ukuri ko gukora kw'Imana. Tuba mu buzima dukeneyemo gukorerwa n'Imana imirimo n'ibitangaza, cyangwa se tuba mu buzima dukeneyemo kwerekanwa kubona Imana mu gihe gikomeye, ikagukura mu bikomeye ikagushyira mu bidakomeye. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka nkubwire ngo nta Imana itakuvana, nta na Imana itakugeza. Nkubwire ngo unyuze mu bikomeye, Imana igiye kuguhindura ukomeye. Nkubwire ngo unyuze mu bikugoye, Imana igiye kubigukuramo ubone ko ibyo wanyuzemo ufite Imana yaguhamagaye mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha rero. Reka dusome ijambo ry'Imana. Igitabo cyo kuva ibice bibiri dusome n'umurongo wa gatanu mu izina rya Yesu. Igitabo cyo kuva ibice bibiri umurongo wa gatanu mu izina rya Yesu. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi, abajare bagendagenda mu nkombe y'uruzi, abona akato mu mfunzo, atuma umuja we kukazana, aragapfundura abonamo uwo mwana. Umwana ararira, aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo, Imana ibagirire neza. Twongere dusubiremo. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi, abajare bagendagenda mu nkombe y'uruzi, abona akato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana agapfunduye, abonamo uwo mwana. Umwana ararira, aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo, Imana yacu ishimwe cyane. Reka dusenge Imana kubwira ijambo ryiza dusomye mu izina rya Kristo Yesu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina rikomeye kandi izina rishoboye byose, izina rijya rikora imirimo n'ibitangaza tukayibona, izina ryaje guhindura amateka y'isi, izina ryaje guhindura amateka y'abantu kugira ngo baze mu buzima barimo binjire mu bundi buzima. Imana uri mu ijuru, girira neza buri muntu wese unyumva, ari uwo mu gihugu cy'u Rwanda, ari uwo muri Afurika, ari uwo mu Burayi, muri Aziya, muri Oseaniya, aho hose ni impande zigomba kutwumva, kuko uri n'isakanyamajwi rya televiziyo rigera ku isi yose. Mwese rero kuri iyi channel nimuhugukire kumvira ijambo ry'Imana, ribavane ku cyavu, ribicazanye n'ibikomangoma, kandi ribageze kure aho mushaka kugera ribihageze mu izina rya Yesu. Nimwakire kwizera kubinga bibakingira mu buzima bwanyu, kandi mwizerere mu ijambo ry'Imana, ku ijambo ry'Imana n'ubuzima kandi rirakiza. Senze nizeye kuri ijambo rigiye gukora igitangaza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Turi mu mwanya mwiza, ijambo ry'Imana rigiye kwerekana ukuri kw'Imana ku buzima bw'abantu, kugira ngo Imana yigaragaze. Imana yaje mu isi kugira ngo yigaragarize abantu bayo, ntabwo yaje kwigaragariza inyamaswa cyangwa ntabwo yaje kwigaragariza ibiti, ahubwo yaje kwigaragariza umuntu, kuko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Nkubwire ngo weho utureba humura, waremwe mu ishusho y'Imana, ibikurwanya birakurwanyiriza mu isi, ariko ishusho y'Imana ntabwo izakuvaho. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo ubugingo burarindwe. Nkubwire ngo ubugingo bwawe burarinzwe, ubugingo bwawe buri proteje, ubugingo bwawe buriho Imana, ubugingo bwawe bufashwe n'amaboko y'Imana mu izina rya Yesu. Abantu benshi muri ibi bihe turimo bikomeye cyane, byatumye abantu barimo bavuga ibintu byinshi cyane ngo bigendanye na COVID. Reka nkubwire ngo COVID ntabwo ari cyo kibazo, ahubwo ikibazo ni wowe. Nkubwire ngo iyo ufite Yesu nta kigukanga, iyo ufite Yesu nta kigutera ubwoba, iyo ufite Yesu. Ariko umuntu warekuye izina rya Yesu rikava ku buzima bwe, icyago cyose kije mu isi kimutera ibibazo cyangwa kikamutera ubwoba. Reka nkubwire ngo rero iyo ufite Yesu nta kintu kigutera ubwoba.
bantu bafite ubwoba bwinshi ngo covid ngo bikingo inkingo babishyize mu yandi mazina bishakiye intekerezo zabo babiyita amazina babigire uko bashaka ariko reka babwire ntabwo ikibazo ari covid nta nubwo ikibazo ari urukingo ahubwo ikibazo ni wowe ese ufite Yesu uguhagazemo ugutera gutinyuka kuko mu uyu munsi wa none dukeneye abantu bafite Yesu ubahesha gutinyuka batagira ikintu kibatera ubwoba wibona ngo covid ngo yaje ngo icyorezo cyaje none si byoze kuva kera kose ibyorezo byabayeho niyo mpamvu uyu munsi wa none tugomba kumenya ese uyu munsi wa none turaho gute tubeshwaho n'ubundi na Yesu uko wabayeho kera n'uyu munsi niko ugomba kubaho imana yakurinze mu bihe bya kera n'uyu munsi niko ugomba kukurinda mu izina rya Kristo Yesu haleluya rero reka twe kureba ibiriho uyu munsi ngo tubone ko byacitse ngo tubone ko byakomeye oya mbabwire ngo Yesu ni muzima uko yarari kera n'uyu munsi niko akiri nkubwire ngo uyu munsi abaye maso ku buzima bwawe reka nkubwire ngo uyu munsi Kristo Yesu abaye maso ku buzima bwawe umukiza wacu waducunguje amaraso ye abaye maso ku buzima bwawe witerwa ubwoba n'ibyo ureba witerwa ubwoba n'ibyo bakubwira witerwa ubwoba n'ibyo utekereje ahubwo reka umugambi w'Imana ube ku buzima bwawe kandi wabe uburinzi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha mbere ijambo ry'Imana twasomye duhereye kuri iki gitabo cya mbere cyo kuva hagaragaza uburyo umwami wa Egiputa ngo umwami wa Egiputa ngo amaze gutanga nubwo ngo Abisirayeli bari bafite babaye muri Egiputa bafite umwami wari ubayoboye wabakundaga ngo ariko haza kwima undi mwami utarigeze akunda Abisirayeli none ngo akajya abona Abisirayeli bagenda bagwira baba benshi ariko ngo kuba benshi kwabo ngo kugatuma Abanyegiputa bagira ibibazo bikomeye bikabatera kwibaza ku Abisirayeli reka nkubwire ikintu gitumye abantu benshi bakwibazaho ni uburyo Imana irimo ituma ugenda utera imbere bagashaka kukurwanya kuna bagusubiza inyuma umwami wa Egiputa rero yashatse gusubiza inyuma iby'Imana yavuze ku Isiraheli ashaka kubakandameza ngo bavane mu byiringirwa cyangwa se ngo bavane ku mana yabo abashyire ku bigirwamana byo muri Egiputa ariko ngo Abisiraheli ngo bakomeza kuguma ku mana yabo Imana ishimwe cyane ngo bageragezwa ibigeragezo bikomeye cyane ngo umwami Farawo n'Abanyegiputa ngo babahatisha imirimo y'uburetwa ngo babakoresha ibintu bikomeye cyane ngo barababaza ngo bararira bagira agahinda gakomeye ngo ariko mu kugira agahinda kose ngo bakomeje kunamba ku mana yabo ntabwo biteye ku cyo Farawo ari kubakorera ntabwo biteye ku cyo Abanyegiputa bari kubakorera imirimo y'uburetwa babakoreshaga ntabwo yigeze igira ikibabwira bakomeje kuguma ku mana yabo Imana ishimwe cyane nta kundi bari kubigenza kuko urore bari barimo yari yo gukandamizwa yari yo gukoreshwa icyo bashaka kuko bari bari mu maboko yo mu gihugu cya Egiputa mwibuka ko Abisirayeli inzira banyuzemo bajya muri Egiputa murayizi nuko Ikanani hari harateye inzara ariko muri Egiputa hari ubuhungiro bw'amasoko bagomba kuzahahiramo ngo bakajya bajya guhahirayo hanyuma ngo biza kuba ngombwa ko baza kuhatura ntabwo ngiye kwinjira cyane mu byo gutura muri Egiputa ariko ngiye kubabwira uburyo Abisirayeli bakandamijwe bagaterwa ubwoba ariko ntibareka Imana mvugane n'abantu uyu munsi wa none bavuye mu nsengero baretse ngo gusenga ngo ntabwo tuzisuzumisha ngo ntituzikingiza ngo urukingo rwa covid ngo kubera ko ngo rwaze mu buryo bw'inyamaswa iyo nyamaswa ndayobwira ngo nawe uzaze kuri social media hanyuma usobanurire inyamaswa iyo ariyo twese tuyisobanukirwe Imana ya Yesu yatanze byo kuzagaragaza gukora kwabyo kuragera byose ntabwo birajya ahagaragara Imana ishimwe cyane rero ntabwo turagera mu mwanya wo kumva ngo icyorezo ubwo cyaje wo kumva ngo covid yaje wo kumva ngo inshinge ziraje ngo ntabwo turi bwikingize kugira ngo tutajya mu rusengero Imana ishimwe cyane iyo wikingije uyu munsi niba haje ibwiriza ry'igihugu tugomba kugendera ku mabwiriza y'igihugu umuturage agiye amaze iminsi mbibwiriza ku macano hirya no hino mbibwiriza ku ma YouTube mbibwiriza ku ma WhatsApp mbabwira ngo umuturage yari mu gitabo ndangamimerere cy'igihugu ubu uri umuturage ureberwa n'igihugu ubuzima bwawe igihugu kiraburebera kuzageza uvuye mu mubiri iyo uvuye mu mubiri wandukurwa mu gitabo cy'indangamimerere hanyuma ukaba utakibarwa mu mubare w'abaturage b'igihugu ariko iyo ukiriho ukibarwa mu baturage batuye icyo gihugu ni ukuvuga ngo rero itegeko ryaje rikurikizwa n'uwo muturage ni ukuvuga ngo rero ibwiriza ryaje rikurikizwa n'uwo muturage tukava mu rungabangabo tukumvira igihugu kuko cyazanye amabwiriza abaturage bagomba kugenderaho Imana ishimwe cyane ntabwo abayobozi bazana ikintu kibi kugira ngo kigirire nabo baturage ahubwo bazana ikintu kigomba kubakiza none se mureke mbabwire ubu ngubu uyu munsi wa none niba ufite covid uragira ngo uyikongeze abanyagihugu bose igihugu cyose gisigare ari umwirare nta muturage utuyemo ntabwo byashoboka igihugu gifite ubuyobozi bukireberera niyo mpamvu tugomba kuba bamwe mu bantu bumvira igihugu
igihugu mu nshingano baduha mu mabwiriza baduha mu mategeko baduha tukagendana n'igihugu hanyuma tukisuzumisha tukajya mu rusengero gusenga kandi gusenga ntabwo biku ntabwo urukingo baguteye ntabwo baruteye ku bugingo baruteye ku mubiri nababwiye ngo nababwiye inshuro nyinshi ndabaga ngo ntabwo imana ikorana n'abanyamubiri imana ikorana n'abanyabugingo imana ishimwe cyane Imana ikorera mu bugingo, Imana ntikorera mu mubiri. Ahubwo ibeshaho ubugingo, ubugingo bukabeshaho umubiri. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kugutera urushinge rwa COVID cyangwa se urukingo bagukingira, none se uvuka ntabwo wahuye n'icyorezo bakagukingira. Isero ntabwo amasero ntabwo yaje, imbasa ntabwo zaje. Izo ni inkingo zose twagiye dufata mu bwana bwacu. Ariko dukwiye gusobanukirwa twaba abanyarwanda bafite ubwenge, bafite imitekerereze mizima, kugira ngo tumenye agaciro ko kubaho neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana niyo yonyine ibasha kurinda umuntu. Imana yarinze umugabo witwa Yobu, imurindira mu bibazo bikomeye cyane. Imana yatanze Yobu mu biganza bya Satani, ariko biza kuba ngombwa ko Imana irinda ubugingo bwe. Imana ibwira Satani ngo Satani wabonye umugaragu wanjye witwa Yobu ngo namubonye. Satani asubiza Imana ngo namubonye. Imana yamubwira Satani abwira Imana ngo Mana, ese ugira ngo Yobu impamvu gukiranukira ugira ngo nuko agukunda? Oya, umwambi wa biriya binatunze yakwihakana. Ariko maze Imana ibwira Satani, iramubwira ngo Satani ndamuguhaye iyo bugende mukoresha ibyo ushaka, hanyuma nimara kubimukoresha ntabwo ari bufate umutima ngo awumureho, arakomeza kunyiranukira. Imana ishimwe cyane. Satani ngo aragenda amukorera ibyo ashaka, amuvanaho abana, amuvanaho ibyo atunze, amwangisha imiryango, amwangisha inshuti, arangije ngo amuteza indwara z'ibishyute. Bibiliya yerekana uburyo ngo Yobu ngo yishimaguraga kubitewe n'uburwayi yari arwaye, ariko ngo yakwishimaga kumva ngo ntabwo abyumva neza ngo akajya kuzana indyo neza akazishimisha ngo agatemuka. Ariko ngo mu gutemuka kwa Yobu ntabwo yigeze ava ku mugambi w'Imana, ntabwo yigeze reka gukiranuka kw'Imana. Imana yakomeze kuba mu buzima bwe. Reka mvugane nawe uyu munsi wa none, reka gukiranuka kw'Imana gukomeze kuba ku buzima bwawe, reka imibereho y'Imana ikomeze kuba ku buzima bwawe. Imana uyu munsi ikeneye kuba umwana w'umunyabugingo, ntabwo ikeneye kuba umwana wo kurimbuka. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ikibazo ari COVID, ntabwo ikibazo ari inkingo, ahubwo ikibazo ni wowe. Wowe banza wivanemo imyumvire yo kumva ko Imana itari ku buzima bwawe, yo kumva ngo Imana se ngo ubungubu kukiyemeye ko haza inkingo, kukiyemeye ibindi bigomba kubaho, kuko mu isi duhura n'indwara zigomba gutuma twivuza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Witeka abagirire neza. Iri jambo ry'Imana dusome ngo umwami wa Egiputa ngo akandamiza Abisirayeli, ngo arabakandamiza, abateza ibibazo, abateza ingorane, abateza ibyago, barababara cyane, ngo bakoresha imirimo y'uburetwa, ngo bakahorana agahinda. Ntabwo bigeze babaho bishimye Abisirayeli muri Egiputa ku mwami wa kabiri. Icyakoze umwami wa mbere yarabanejeje kuko yatumye bororoka, ariko ngo umwami wa kabiri aje ngo ntabwo yigeze abiyumvamo kagaragare ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwa icyubahiro. Nkubwire ngo uyu munsi wa none Imana irinze ubugingo bwawe, ntacyo uzabahomura. Ibiguteye ubwoba biremeho bidahari, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Mu izina rya Kristo Yesu, Farawo ngo akandamize Abisirayeli, ngo abateze ibyago n'amakuba. Maze ngo Farawo ngo uko yagendaga abona ngo Abisirayeli bagende babwire baba benshi, ngo kubera ko babyaraga bakororoka, ngo Farawo aravuga ngo aba bantu ngo ateranye inama, ngo abwira abatware be n'abagaragu, ariko ngo aba bantu murimo mubona bagende bagwira, bagende baturusha imbaraga, hari igihe kizagira bakaturusha imbaraga, hanyuma bakifatanya n'ababisha bacu, hanyuma bakaturwanya bakadutsinda, bakatwimura mu gihugu cyacu. Haleluya. Imitekerereze yabo ibereka ibyo bakwiriye gukora bibi. Haleluya. Mureke dufate imitekerereze yacu tuyikoreshe ibintu bikwiriye, tuyitekerereshe ibintu bikwiriye, tuyitekerereshe ibintu bifite umumaro, tuyitekerereshe ibintu byubaka, tuyitekerereshe ibintu byatugeza ku buzima bwiza. Imana ishimwe cyane. Tureke kwitekerereshe ibintu bidafite umumaro. Farawo ngo atekereza ibintu bitagira umumaro ku bwoko bw'Imana. Haleluya. Ariko reka nkubwire icyabiteraga cyose nuko bari bazi icyo Imana icyabiteraga nuko bari bazi ko Imana hari ikintu, hari umugambi mwiza ifite ku Bisirayeli. Bari baramaze kubona agaciro k'Imana, bari baramaze kubona imirimo n'ibitangaza Imana ikorera Bisirayeli, bari baramaze kubona ukuntu Imana yo mu ijuru ikora. Haleluya. Baravuga ngo nimere kuba ubwoko tuburwanye, turwanye aba Baheburayi, tubarwanye ku buryo tubananiza, tubavanemo ikintu cyiyumvamo ko bazakomeza kororoka. Haleluya. Ariko ntabwo bari kubigeraho, kuko Imana hari icyo yaravuganye nabo. Imana yari yaravuganye n'umugaragu we witwa Aburahamu, iramubwira ngo muri wowe nzakomoramo amoko menshi, nzakomoramo abantu benshi, bazagana n'umukungugu uri ku nyanja. Aho abantu Abisirayeli bose bagombaga kuba, bagombaga kubyara bakororoka, kuko bari ku isezerano ry'Imana.
Imana ishimwe cyane. Erega impamvu ubona bimeze gutyo ni isezerano ry'Imana yawe ari kurwanya. Erega impamvu ubona bimeze gutyo bari kukurwanyiriza ko Imana yakuvuzeho. Erega ubona bimeze gutyo bari kukurwanyiriza ko ubona imbere yawe ari heza, babona imbere yawe ari heza kugira ngo bakuvutse abahirwe yawe. Ariko ntabwo bizakunda. Imana igufiteho isezerano rizima, Imana igufiteho umugambi muzima, Imana igufiteho ubuzima bwiza. Imana ishimwe cyane ko Imana yaguha icyubahiro. Rero ngo Imana ikomeze gutekereza ku Bisirayeli. Haleluya. Nubwo byari bimeze gutyo ku Banyegiputa babakandamiza bakoresha ibyo bashaka, ariko ntabwo Imana yigeze ibavanaho umugambi, ntabwo Imana yigeze ibavanaho umutima, yakomeje kubatekerezaho. Reka nkubwire ngo igihe turimo uyu munsi wa none nicyo kureka Imana ikadutekerezaho. Reka nkubwire ngo igihe turimo uyu munsi wa none nicyo kureka Imana igakora imirimo n'ibitangaza, gukora kw'Imana kukagaragara. Haleluya. Imana igiye gukora ibidasanzwe, Imana igiye kwigaragaza ku buzima bwawe, Imana igiye kugaragara, igiye kugufata amaboko igukomeze. Abanyegiputa bakurwanya, Imana igiye kubakuraho mu izina rya Kristo Yesu. Intambara warwanaga nazo Imana igiye kuzikuraho mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya. Uwiteka agiye kugushakira umucunguzi. Uwiteka Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Maze ngo umwami wa Egiputa ngo abone bise bamaze bagende bagwira ngo hanyuma ngo umwami wa Egiputa ngo akoreshe inama ngo hanyuma baravuga ngo nimureke twice abana b'abahungu bose bazavuka muri gihugu cya Egiputa. Ariko iryo tegeko ryari rigiriyeho iki? Ntabwo ryari rigiriyeho abanyegiputa, ryari rigiriyeho abisirayeli kugira ngo babarwanye, kugira ngo babarimite, babavane ku gitekerezo cya babavane ku mugambi w'Imana. Ariko ntabwo byari gukunda. Imana ibafiteho umugambi mwiza. Uwiteka Imana ihabwe icyubahiro. Ngo bashyiraho itegeko ryo kurwanya abana b'abahungu bose, kandi n'abakobwa baravukaga, ariko baravuze ngo abana bose bazavuka muzafata abana b'abahungu mubice. Nta kindi kintu cyari kibiteye kwari kugira ngo abisiraheli batazongera kororoka. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Iyo dusomye ijambo ry'Imana mu kuva ibice bitandatu umurongo wa 20 hagaragaza uburyo ngo mu gisekuru cya Lewi ngo havuyemo ngo abantu barabana ngo umwe ari nyirasenge wundi. Haleluya. Ngo barabana ngo barahura ngo babyara umwana witwa Mose. Uyu Mose yavukiye muri Egiputa, uyu Mose ngo abyarwe n'ab'umuryango wa Lewi. Ngo ariko ngo babyawe ngo biza kuba ngombwa ko mu guhiga abana bagomba kwicwa, hari hagendereye umwana w'umuhungu wari uvutse uzabe umuntu ukomeye, uzabe umuntu udasanzwe, ubuzima bwe burahigwa. Imana ishimwe cyane. Ngo Mose bamaze kumenya amakuru yuko bari guhiga abana b'abahungu, ngo bafata wa mwana ngo baramuhisha, ngo bamuhisha amezi agera muri 3. Imana ishimwe cyane. Ngo ya mezi 3 yose ngo baramuhishe, ngo bararandirwa baburi iherezo ry'igihe bizarangirira kumuhisha, ngo barangize ngo babuha agatete, ngo bakaboke, ngo bagahomesha, baragahoma, bagahomesha ubushishi, bakagira baragakomeza, ngo bashyiramo wa mwana baramupfundikira. Impamvu uyu mwana yahigwaga, hahigwaga abana b'abahungu kwari ukugira ngo abisirayeli batagomeza kororoka. Ariko ngo itangazo riratangwa, ritangwa mu mavuriro hose yuko nta mwana uzongera kuvuka w'umuhungu ngo abeho, ngo bazajye bamwica. Ariko muri ayo mavuriro hakoragamo abaganga b'abisirayeli, hakoragamo abaganga b'abaheburayi ngo itegeko nabo ribageraho. Imana ishimwe cyane. Ariko muri bo bari bafite ikintu bibitseho. Imana rero yarababwiye ngo umubyeyi najya kubyara, Imana ishimwe cyane, najya kubyara mujye mumureka abyare umwana w'umuhungu avuke. Haleluya. Abisirayeli bari bafite icyo bibitseho, abaganga b'abisirayeli bari bafite icyo bibitseho, bari bafite Imana iri muri bo ibabwiriza icyo bagomba gukora. Ntabwo bagende ku mabwiriza yo muri Egiputa, ahubwo bagende ku mabwiriza y'Imana yabo. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Umwana witwa Mose ngo aravuka, ngo abyarwa n'umubyeyi witwa Amuramu, ngo abyarwa n'undi mubyeyi witwa Amuramu na Yokebedi. Yokebedi ngo aramuhisha, ngo amuhisha amezi 3. Ariko ngo kumuhisha amezi 3 ngo byaje kurambirana, ngo kuko igihe cyo kwica abana cyari gikomeje, ngo bakomeza kumuhisha. Ngo ariko ngo babonye ngo bararambirwa, barambirwa kumuhisha. Bibiliya ivuga ngo barambiwe kumuhisha, ngo bamuhera akato, ngo bamushyiramo baramupfundikira, ngo bamaze kumupfundikira ngo bamujyana ku ruzi, ngo bamushyira mu mfunzo bamuterekayo. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire, ahantu hose bagushyira, icyo bakuvugaho cyose, icyo bagukoreraho cyose, Imana yavuze ngo uzabaho, ubaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Nta kintu uzigera uba, icyo bagukorera cyose nta kintu uzigera uba, uburyo bakurwanyamo bwose nta kintu uzigera uba. Ndiye kubwira ngo Mose yararwanijwe mu buryo bukomeye cyane, bigera ubwo binubira ikintu bamuhishiye. Ariko reka nkubwire ngo bamubohera akato, ngo bamujyana mu rufunzo bajya kumuhishayo. Bibiliya ivuga ngo maze Uwiteka ateza umukobwa wa Farawo koga,
nuko umwami yarashyize itegeko ryo kwica abana b'abahungu ariko ntago icyo ngicyo ariko cyari gikomeye kuruta ubuzima bwa Mose ngo Imana ikora ikintu gikomeye cyane yagurutse umukobwa wa Farawo ngo ajya kwiyuhagira ngo ajya kuruzi kwiyuhagira Mana ishimwe cyane ariko reka nkubwire nose wagira ngo uyu mukobwa w'umwana ntago yari afite piscine yo gukaraba iwabo ntago yari afite aho gukabira heza ntago bari bafite amapisine mu rugo ntago bari bafite amadushe meza ariko se wagira ngo Imana iyo yabishatse ifunga amariba yose yo gukarabiramo igashyiraho iriba ryo kujya gucunguriramo umuntu Imana ishimwe cyane maze ngo umukobwa w'umwami aramanuka ngo ajyane n'abajabe ngo bageze ngo bageze mu kibaya ngo hari muri rwa rufunzo ngo abajabe baba umukobwa w'umwami ngo bumva ngo akanda karimo karira ngo baragenda basanga bakurikiye inzira karimo kariramo ngo bahageze ngo bapfundura ka kato ngo bamaze kugapfundura ngo akanda kararira Imana ishimwe cyane ngo baragenda babwira umukobwa wa Farawo barabwira ngo tubonye akana kari hariya haleluya maze ngo bakabonye ngo umukobwa we mufata kukana hanyuma mukanzanire Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro haleluya muri abo bajabe umwami muri abo bajabe umukobwa w'umwami ndagira nkubwire ngo hari harimo n'abisiraheli hari harimo na nyina wa Mose Imana ishimwe cyane ngo hanyuma nyina wa Mose niwe wari uzi amakuru y'ako kana niwe wari uzi ahantu gaherereye ariko reka nkubwire ngo Imana ngo ifata umukobwa wa Mose umukobwa wa Farawo ngo imunyuza iruhande rw'ako gatete ngo kare karimo Mose nuko icyo itamunyujije kure kwari ukugira ngo kubaho kwa Mose kongere kubeho kubaho kwa Mose kugaragare ubuzima bwa Mose bugaragare reka nkubwire mama wabonaga ibyo byarapfaniranye ariko Imana inyujije hino umucunguzi wawe reka nkubwire papa wabonaga ibyo byarapfaniranye ariko Imana inyujije hino umucunguzi wawe reka nkubwire wa musore we wabonaga ibyo byarapfaniranye ariko Imana inyujije hino umucunguzi wawe reka nkubwire wa mukobwa wabonaga byarapfaniranye ariko Imana inyujije hino umucunguzi wawe Imana ishimwe cyane umukobwa wa Farawo ndo kumucunguzi wa Mose Mose ngo umukobwa wa Farawo ngo atuma abaja ngo nimugende mumuvane ariko yirengagiza ko atumye nyina wa Mose nyina wa Mose niwe wagiye aramufata aramuzana maze ngo umukobwa w'umwami ngo arangije arategeka aravuga ngo weho genda ufate uyu mwana umurere ngo amujyana mu rugo aramurera ngo hanyuma ngo umukobwa w'umwami ngo akajya ahemba nyina wa Farawo yamuhembagaze ko ari umuja we ariko atazi ko ari nyina wa Farawo Imana ishimwe cyane haleluya Imana igibasha kuduhisha Imana igibasha guhisha amakuru yacu Imana igibasha guhisha ikadushyira ahantu kure y'abanzi bacu ikadushyira kure y'ibiturwanya ikadushyira kure y'ibiduhiga igihe kirageze kugira ngo ibyaguhigaga byose Imana igushyire kure yacu kugira ngo ibyakurwanyaga byose Imana igushyire kure yacu mu izina rya Yesu kure y'ibyo ngibyo bikurwanya bihagiye kubaho mu izina rya Kristo Yesu uko bashaka kwica abana b'abahungu bose bafashe akato bagashyiramo Mose baramuhungisha bamushyira mu rufunzo ariko ngo Uwiteka Imana layasi efose kota y'amando Uwiteka Imana akora igitangaza ahanyuze umukobwa wa Farawo ngo akimara kuhagera ngo abumva akana karimo kararira ngo bagira impuhwe z'umwana uri murira ngo umukobwa w'umwana ngo atuma abajare nabagwe ngo nimugende murebe umwana uri murira ngo baragenda basanga n'umwana uri mu gatonga ngo basanga n'umwana mwiza cyane maze ngo bagenda babigura umukobwa w'umwana ababwira ati nimugende muzana ko kana ahangaha maze umukobwa umwe arangije ahereza akazi nyina wa Mose aravuga ngo genda urere uwo mwana ngo kandi uzamukuze neza namara gukura uzamunzanire Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro ubutabazi bwawe Imana irabukuzaniye ubuzima bwiza bwawe Imana irabukuzaniye Mose ngo agire ubuzima ngo ararerwa uyu mubyeyi nawe ngo ahabwe akazi ko kumurera yarahembwaga kandi arera n'umwana we Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro ndagira ngo mbabwire ngo uko Mose yavutse mu gihe gikomeye cyane Mose yabaye mu bihe bikomeye cyane ndagira ngo mbabwire ngo ariko nubwo yabaye ukomeye nawe Imana yamugize ukomeye nigeze kubwira ijambo rikomeye cyane ndabwira ngo ushaka umuntu ukomeye Imana ikunyuza mu bikomeye Imana ishimwe cyane wibona kuri muri ibyo bibazo wibona kuri ibyo muri izo ngorane wibona kuri muri ayo makuba humura Uwiteka ari mu ruhande rwawe nubwo urimo binyuramo Imana iri kugutunganya kugira ngo ikukureho umuntu udasanzwe Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro ubuzima bwiza ushaka kubamo ubunyuramo kuko wanyuze mu bintu bikomeye Imana ishimwe cyane haleluya Mose yabaye umuntu udasanzwe Mose yabaye umuntu ukomeye Bibiliya ivuga ngo Mose arakura ngo ahinduka mukuru cyane ngo yitandukanye n'abanyegiputa uyu munsi wa none hari ibyo Imana igutandukanyije nayo nubwo wakuriye muri ibyo ngibyo
ariko Imana igutandukanyije nayo nubwo Imana yatumye ukurira hadafite umumaro ariko Imana igiye kugushyira afite umumaro mu izina rya Kristo Yesu maze ngo Mose abaho neza kandi ahinduka umukozi w'Imana Imana imuhereza umurimo ahinduka umucunguzi w'Abisirayeli nawe uyu munsi wa none witeka Imana nabwo uri umucunguzi wawe mu izina rya Kristo Yesu witeka Imana akiri uruhande rwawe umucunguzi wawe mu izina rya Yesu ubuzima bw'Imana ni bwo kubuzima yari iri ku buzima bwawe imigambi y'abadayimoni iri ku buzima bwawe icyo Satani yakurwanyijemo cyose ni igikorwaho mu izina rya Yesu nk'uko kwica abahungu bose byageze ku rwego rutuma Mose bajya kumuhisha mu rufunzo niko na witeka Imana iguhishe witeka Imana ihisha amakuru yawe mu izina rya Yesu reka nkubwire ngo witeka uyu munsi mama uyu munsi witeka ahisha amakuru yawe papa uyu munsi witeka ahisha amakuru yawe reka nkubwire wa musore we reka nkubwire wa mukobwa we uyu munsi witeka Imana ihisha amakuru yawe mu izina rya Yesu kubera iki kubera ko byakurwanyaga byashakaga amakuru yose kugira ngo abone uburyo bikurangiza ariko witeka Imana ahisha amakuru yawe mu izina rya Kristo Yesu nkuko witeka ahisha amakuru ya Mose amakuru ya Mose ikayahisha ngo ikayesha ngo batamwica niko nawe Imana yo mu ijuru ihisha amakuru yawe mu izina rya Kristo Yesu reka mbabwire ngo uyu munsi wa none ijambo ry'Imana n'ubuzima ijambo ry'Imana n'imibereho nkuko bisire babayeho barwanywa nawe ukaba ari ubwo buryo uri kurwanywamo witeka mu ruhande rwawe witeka aragukomeje mubwire ngo ushobora kudukenera kugira ngo tubashe kuba twaganira ijambo ry'Imana kugira ngo tube twabasha kubasengera kugira ngo tube twabasha kubakomeza watubona kuri iyi nimero ya telefone ngendanwa kugira ngo utubaze uburyo twabonana nawe ni 0 7 8 5 0 6 0 6 ni 0 7 8 5 0 6 0 6 ushobora kudukenera tukaganira ijambo ry'Imana tukaguhugura tukagukomeza tukagusengera imbaraga z'Imana zigakorera ku buzima bwawe amateka yawe agahinduka nawe uyu munsi witeka ahisha amakuru yawe mu izina rya Data wa twese mu izina ry'Umwana n'Umwuka Wera nk'uko Uwiteka Imana yahisha amakuru ya Mose ikayahisha umwami wa Egiputa ikayahisha abatware ba Egiputa ikayahisha igakoresha umukobwa w'umwami akabura umucunguzi wa Mose nawe uyu munsi wa none Uwiteka Imana ihisha amakuru yawe kandi gushyize uruhande umucunguzi wawe mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera amen Uwiteka abagire neza reka dufate umwanya dusengere muri iri jambo mu izina rya Yesu Data wa twese uri mu ijuru iri ni ijambo twumvise kandi ni ijambo ritubereye ibyiringiro ni ijambo ritubwiye ko tugiye guhishwa nawe uhisha amakuru yacu nk'uko wahisha amakuru ya Mose nk'uko wahisha ubuzima bwa Mose ubwo bashakaga kumwica mu mubare w'abahungu bavukiye muri Egiputa ariko ugakora igitangaza cyo kumuhisha mu rufunzo ukamuha ubuzima bwo kubaho ugahagurutsa umukobwa wa Farawo akaba ari ugenda akajya gucungura Mose natwe barakuducungura Mana buri muntu wese unyumvise ari muri iki gihugu cy'u Rwanda Imana imugirire neza imuhishe mu izina rya Yesu buri muntu wese uri kunyumva uri muri Afurika buri muntu wese uri kunyumva uri muri Amerika aho uri hose mu Burayi mu Bufaransa mu Bwongereza mu Bubiligi aho ngaho uri mu Butaliyani ndagira mubwire ngo uwiteka nahisha amakuru yawe mu izina rya Yesu mana nyiringabo data girira neza uyu muntu wese uri mu ndeba girira neza uyu muntu wese wumvise iri jambo girira neza uyu muntu wese uzaryumva mu izina rya Kristo Yesu kandi reka mbabwire ngo iyi televiziyo ushatse iki cyigisho wagitera n'inkunga Imana yashyigikira ubuzima bwawe mu izina rya Kristo Yesu kugitera inkunga ni umugisha ku buzima bwawe uteye inkunga iyi televiziyo ni umugisha ku buzima bwawe bituma tubasha kuvuga ijambo ry'Imana kubera bihavamo ayo mafaranga mutanga avamo ibintu byinshi bishaka gushyira kira iyi televiziyo ikagera ku rwego rukomeye Imana ibahe umugisha rero kandi Imana data gira neza ubwoko bwawe bumatane nawe kandi umugambi wawe ugere ku buzima bwawe ngaho Imana nyagasani ijambo ryawe rigere ku mitima buri muntu wese icyo batanga cyose icyo bakora cyose kigere ku buzima bw'abantu mu izina rya data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera amen shalom shalom shalom